ngo arataka cyane atakira Imana, aravuga ngo nubwo ari ngiye muri guhangana nawe, nubwo ari ngiye muri kurwana, nubwo ari ngiye mumereye nabi, aravuga ngo ntago ari njyewe mwami w'Abisiraheli. Nuko ngo barangije Uwiteka aramurengera ngo baramureka ntibamwice, ariko ngo havuyemo umwe afara umuheto ngo ararasa ahita arasa. Kazi turongeye turabasuhuje abakurikiye Mukakarangwa TV, tugarutse kubagezaho ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero turi kumwe na Evangeliste Devota kugezaho ijambo ry'Imana, muze kuryakirana yombi. Murakoze cyane rero, reka tumwakire aritugezeho. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana itwishimire, twakiriye wowe dukurikira aho uherereye hose, turakwakiriye mu bihugu bitandukanye, turakwakiriye ku murongo wacu wa Mukakarangwa TV, turakwakiriye kugira ngo ugubwe neza. Uyu mwanya tuje imbere yanyu, tuzanye ijambo ryiza ryo kuvuga ngo iyi Imana yavuze irasohoza. Reka dutangire dusenga Imana turyumve. Data, mu izina rya Yesu, wabanye natwe, watugiriye neza, waratwiyeretse. Reka wongere wumve gusenga kwacu, reka wongere wumve kwinginga kwacu, reka wongere wumve ubutabazi turi gusaba kugira ngo ubuduhe butugereho. Reka wongere utwishimire, fasha umuntu wese udukurikiye. Icyo nzi nuko nzi ko iyo uvuze usohoza, ikindi nzi nuko nta muntu uzagenda mideni, ikindi nzi nuko amadeni urimo abantu uyishyura. Turasenze kugira ngo tubere Imana kandi dufate akaboko mu izina rya Yesu abambwira rimwe gusa, amen. Ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora, ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora. Imana ntabwo ibeshya, tuzabizasohora. Imana ntabwo ibeshya, tuzabizasohora. Ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora, ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora. Imana ntabwo ibeshya ngo ihindagurike, Imana ntabwo ibeshya ngo ihindagurike. Ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora, ubwo ari Yesu wabivuze byose bizasohora. Imana ntabwo ibeshya byose bizasohora. Imana ntabwo ibeshya byose bizasohora. Imana ntabwo ibeshya byose bizasohora. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome mu Ngoma za kabiri ibice 18, turasoma ku murongo wa 6. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ariko Yehoshafati arabaza ati, mbese nta wundi muhanuzi w'Uwiteka uri hano ngo tumuhanuze? Umwami w'Abisiraheli asubiza Yehoshafati ati, hasigaye undi mugabo tubasha kugisha inama z'Uwiteka, ariko ndamwanga kuko atampanurira ibyiza keretse ibibi bisa. Uwo ni Mikaya mwene Imura. Yehoshafati aravuga ati, mwami wivuga utyo. Haleluya. Reka twongere dusimbuke dusome hakurya
ku murongo wa 29. Turasoma mu izina rya Yesu. Umwami w'Abisiraheli abwira Yehoshafati ati, ngiye kwiyoberanya njye ku rugamba, ariko wowe ambara imyambaro yawe y'ubwami. Nuko umwami w'Abisiraheli ariyoberanya bajya ku rugamba. Kandi ubwo umwami w'i Siriya yari yarategetse abatware b'amagare ye ati, nimurwanye aboroheje cyangwa abakomeye, keretse umwami w'Abisiraheli wenyine. Nuko abatware b'amagare baravutswe. Yehoshafati baravuga bati, nguriye umwami w'Abisiraheli. Nicyo cyatumye bakebereza aho bajyaga kumurwanya. Maze Yehoshafati arataka, Uwiteka aramutabara, Imana ibatera kumuvaho. Abatware b'amagare babonye ko atari we mwami w'Abisiraheli, barakimirana barorera kumukurikira. Nuko umuntu umwe afora umuheto we apfa kurasa ahamya umwami w'Abisiraheli mu ihuriro ry'imyambaro ye y'ibyuma. Umwami niko kubwira umwerekeza w'igare rye ati, kurura urukuba duhindukire unkure mu ngabo, kuko nkomeretse cyane. Kuri uwo munsi intambara iriyongeranya. Umwami ntiyahagarara mu igare rye, ahagararana n'Abasiriya ahangana n'Abasiriya ageza nimugoroba. Maze izuba rigiye kurenga aratanga. Amina. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ariko intego nari mfite ni intego ikomeye. Haleluya. Twongere dusimbuke ku murongo wa 15. Umwami aramubwira ati, nakurahije kangahe kutazambwira ijambo na rimwe keretse ukuri mu izina ry'Uwiteka? Aramusubiza ati, nabonye Abisiraheli bose batataniye ku misozi miremire nk'intama zidafite umwungeri. Uwiteka niko kuvuga ati, bariya ni impemwe zitagira shebuja, nibasubireyo umuntu wese atahiwe amahoro. Umwami w'Abisiraheli abwira Yehoshafati ati, sinakubwiye ko atamanurira ibyiza keretse ibibi? Mikaya aravuga ati, noneho nimwumve iri jambo ry'Uwiteka. Nabonye Uwiteka yicaye ku ntebe ye, ingabo zo mu ijuru zose zimuhagaze iburyo n'ibumoso. Uwiteka aravuga ati, ninde uzashukashuka Ahabu umwami wa Isiraheli ngo azamukira Moti Galeyadi ngo agweyo? Amen. Haleluya. Dusomye amagambo menshi, ariko nagira ngo tubashe gusobanukirwa ku mvugo y'Imana. Haleluya. Hari igihe abantu muri iyi minsi bavuga ngo Imana yavuganye nabo, ugasanga iby'Imana ngo yamubwiye ntibisohoye, akivovota ngo Imana yarambeshye, akivovota akavanga Imana yanyemereye amazu, Imana yanyemereye imodoka, Imana yanyemereye kuba umuyobozi, Imana yanyemereye abana. Ariko mu by'ukuri nimba ari Imana yavuganye nawe, bizasohora. Twarindibye muri ibyo uvuga ngo Imana ntago ari umuntu ngo ihindagurike. Umuntu ashobora guhindagurika, ariko Imana ntago ijya ihindagurika. Mu by'ukuri uyu Mikaya yari umuhanuzi w'Uwiteka, yahoraga ahanura, ibyo ahanuye bigasohora. Reka rero ibasha kujya gutera i Galeyadi, ariko ngo nubwo yari agiye guterayo yashakaga amakuru. Kera nta mwami wajyaga ku rugamba adafite amakuru, kandi amakuru yakuraga kuri bamenya, akabaza ni mumuzane se ndatsinda cyangwa sinsinda. Uyu mwami w'Abisiraheli arangije ngo arahamagara abahanuzi, arababaza. Abantu z'ibinyoma barahanura ngo uzaza amahoro. Haleluya. Babone tujya duhura nabo bagahanura ngo uzaza amahoro, uzagerayo amahoro, ariko ntugereyo, uzakira amahoro ugapfa udakize. Ariko ngo uyu Mikaya umwami bimwanga mu nda, aravuga ati, ko bose bahanuye amahoro, ubu ko nta wundi muntu usigaye uri mu mwuka w'Imana ngo numve ikintu avuga?
baramubwira ngo Jehoshafati aramubwira ngo hari uwitwa Mikaya, ati nimujye kumuzana, ariko ntago ajya ampanurira ibyiza kuko yari mu mwuka w'Imana, yahanuraga ibyo ahawe n'Imana, yahanuraga ibyo abona bigiye gusohora, ariko abandi bahanuraga ibyiza kugira ngo umwami abakunde. Mikaya yaraje nibwo nahasomyeho, ahageze bamubwiye guhanura, ahanura nawe amahoro, arabashukashukanura amahoro. Mikaya arahanura, aravuga ati nkurahije izina ry'Uwiteka Imana ihoraho, nujya guterayo uzagwayo. Ahita avuga ngo sinababwiye ko atajya ampanurira ibyiza, ngo yaramwegereye aramukubita urushyi, aravuga ngo ntabwo ari kumpanurira ibyiza, njye ndabizi neza. Amukubita urushyi, arangije aravuga ngo nibagiye kumufunga. Ariko tumaze gusoma yuko yagendeye ku magambo ya babahanuzi bandi, agendera ku bisubizo bya babahanuzi bandi, agendera ku byabo, arangije ngo aravuga haleluya, aravuga ngo noneho ngo nimunjyane mujya kumfunga. Ariko umwami arangije ngo ariyoberanya, afata umwenda w'abami awambika Jehoshafati. Amaze kwambika Jehoshafati ngo abari washyira imbere. Ariko Imana yashatse kugutanga ni Imana itajya iyoberana, ni Imana itajya ihindura, ntabwo igiyeberwa isura y'umuntu, nta nubwo igiyeberwa aho umuntu ahagaze, nta nubwo igiyeberwa aho umuntu wamusanga. Imana yaguhisha bikemera, ariko abantu ntibaguhisha ngo byemere. Haleluya. Jehoshafati ngo babonye bari bababwiye ngo ntihagire uwundi muntu murwana nawe, ahubwo murwane n'umwami w'Abisiraheli wenyine. Reka babone Jehoshafati rero ari wambaye umwenda w'Abisiraheli, noneho ngo ari we w'umwami w'Abisiraheli, aba ari we ngo bahangana nawe. Bamaze ngo guhangana nawe, ngo arataka cyane atakira Imana, aravuga ngo nubwo ari ngiye muri guhangana nawe, nubwo ari ngiye muri kurwana, nubwo ari ngiye mumereye nabi, aravuga ngo ntago ari njyewe mwami w'Abisiraheli. Nuko ngo barangije Uwiteka aramurengera ngo baramureka ntibamwica. Ariko ngo havuyemo umwe afara umuheto, ngo ararasa, ahita arasa umwami ari mu igare, arangije ngo arakomereka. Abwira abo bari kumwe ati ndakomeretse cyane, subiza igare inyuma. Ariko ngo habayeho guhangana, barahangana. Imana ntihabwa icyubahiro, ngo barahangana kugeza ubwo nimugoroba hageze. Ngo bamaze kugeza nimugoroba, umwami w'Abisirayeli ngo baratanze, abarapfuye. Bavandi, ntabwo abantu bari bamubwiye ngo nagenda azaza amahoro, ariko Mikaya yaravuze ati ntabwo uzaza amahoro. Yapfuye ari muri gereza, amukubita urukingo, yamubwiye ibitari byo, ariko aza no kugwayo. Tugiye gusenga Imana, wavuganye n'Imana cyangwa wavuganye n'abantu? Nimba waravuganye n'Imana bizasohora, ariko nimba waravuganye n'Imana bakubwira ngo ni amahoro ntayo, ibyago n'ibibazo bizakugwira, ariko nimba waravuganye n'Imana izabigusohoramo neza. Imana ihabwa icyubahiro. Atarabivuze ntabwo bizasohora, hagarara ku mwanya wawe. Na Mikaya yarahanuye birasohora, nubwo yiyoberanyije, ariko Imana yaramutanze kuko yari yabivuze. Imana idahishwa, Imana ikurebe neza, kandi Imana isohoresha umwete wayo. Ibyo yavuganye nawe, by'abantu bakubwiye bibure, ibyo Imana yakubwiye bisohore, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Data, mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro, ibyiringiro, turacyagufitiye icyizere, turacyagushimira kuri Imana ivuga bikaba, wasezeranya bugasohoza, wategeka bigakomera. Abana bawe turi imbere yawe, tureba ineza, kandi kuko wavuganye natwe bisohoresha umwete wawe. Ntutureke aho kutubera Imana, ntutureke aho kutubera ibyiringiro. Urakoze, urakarama, tugushimiye ibyo ukoze, tukuragije ibisigaye. Hira umuntu wese, umuhe intsinzi, umuhishe kandi umurwanirire, cyo wavuze ugisohoze. Urakoze, tugushimiye ko byumvise kandi kubikoze, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen, amen.